Kurira ca ngo baramushaka. Urahita nyimpere nimero, umuntu yarazana kurangira akazi. Ngiye kugukubitira ahangaha inzoka zo mu nda zihamagara izo mu gihugu. Uyu mukecuru niwaza ukama nimero rata wa gakobwa we. Gakobwa ibihere, gakobwa mu kabi ka nyoko. Muganga gakondo yakuzaniye umuti ugaruza ibyibwe utiriwe uruha. Si ngombwa kwirirwa ujya ahari, aho uri hose arabikuzanira. Agufasha kumenya niba uwo ukunda agukunda koko cyangwa ataguca inyuma. Agufitiye umuti utuma abagore bakundwa, umuti wirukana ibisambo, umuti ugaruza ibyibwe. Atanga kandi uruhereko n'umuti weza umurima. Atanga umuti ku bakobwa babuze abagabo, umuti uvura inyatsi, umuti wo kwihorera k'umwanzi, umuti w'intsinzi, umuti wongera ubukungu, indwara zananiranye, amarozi y'ubwoko bwose. Ahumanura kandi abantu bahumanyijwe, atsirika amarozi y'ubwoko bwose, ahumanura ibibanza bikagurwa byihuse. Muganga gakondo atanga uruhereko cyangwa umurinzi, akoresha imbaraga z'abakurambere, akoresha kandi amahembe y'inkorongo. Aragufasha wowe urwara igifu, impyiko, kubura imihango, guca imyeyo, ababuze urubyaro, abashaka uruhereko, abarwaye asima, diyabete, iseru, kubyimba amaguru, kubura imihango n'izindi ndwara zitandukanye. Kandi waba uri mu Rwanda cyangwa se mu mahanga, muganga aragufasha. Muhamagare cyangwa umwandikire kuri WhatsApp. Mbese fata amapiki yawe ujya gucukura iwanyu. Nese kuko iki Fata agacukure mu gihugu by'iwanyu. Iki gikecuru iki kintu kirwaye indwara zidakira. Nta soni. Ngira akazi ko kujya kakubitwa n'inkuba ikwanure y'izuba. None se urwaye indwara idakira? Nkarwara igishonono. Umukecuru wampaye nimero wagakobwa nkazijyana umuntu. Ariko wagakobwa ibiheri, wowe wagiye kwaka inimero nyoko. Mama se agira telefone? Ariko ngo kubita ngo amabere ya nyoko uno muheto. Manuka fe, niho bavuze ngo batange impuze. Manuka kamanuka i Rwanda, kiruka baguhamba kagwe mu irimbi.